mwambi sha nonde munsi sha Kaitasi Oui. Oui. Ubundi se bari abaturanyi hari icyo babafasha Cyane. afite mituweli se ihangane rwose mbageze kwa muganga bakira ariko ibi ni ibicu kandi wabyumva mba nkubwire kandi nkwiyame niba muri kumwe mwasanga hano mu biro tukavugana ndabakeneye cyane. Ko murabona akazu ke ntabwo kameze neza kagiye kumugwira. Jya urabona by'ijana Ariko nawe ibindi se wahashye ni ibi. ariko Paul yaje hano asanga ni mu mirimo umugabo woza ibyombo iki ngo nta mugabo koza amasahani. ubundi nk'abo bantu hari urubyiruko rugenzi rwacu tujya ruza muri gahunda ziba zateganyijwe urugero hariya ufite tugenda barekende uretse kuzizana uretse muvugane nawe mwana wizi kuzotsa tugenda nose niba atekerejwe n'ikinazi ukambara imyenda wafizwe n'ikinazi ugura igiki genda wenda ushaka no neza kumufunga ubwo nukomeza kumbaza ubusa nzakwereka mu muginga mbese icyo gitoki se ugiye gutema cyo ubu kireze cyose kigutwaye iki ko ari icyanjye n'icyanyu cyangwa n'icyo kwa baso akundi mwamvire hangamwe abagabo nimba mutari gatuje Maria fungura Maria fungura Maria ntabwo hari mugenzi wacu bita Nadia yararwaye ntabwo aheruka kubona Nadia yararwaye ko buriya David buri umuntu utuje kuri ucecetse nta muntu utamutinya Uyu mugabo ko kunkunda nararushaka nanjye ngo narashatse